urifuza kumenya uko indwara zitandukanye zandura nuko wazirinda. Ushaka kumva inama z'inzobere mu byo kwita ku buzima bwawe? Kurikira ikiganiro cy'ubuzima kuri Radio Maria Rwanda. Ni buri wa kane isaha 4:30 z'amanywa, mukongera kugikurikira kandi isaha 7 z'ijoro. Ibihe byiza abakunzi ba Radio Maria Rwanda, by'umwihariko mwebwe abakunzi b'ikiganiro cy'ubuzima. Mumaze kubyumva mu kirango ko twinjiye muri icyo kiganiro. Mbahaye ikaze rero mu kiganiro cy'umunsi. Ndi Vestine Mukaryumugabe, ariko muri iki kiganiro ntabwo ndi buze kuba ndi jyenyine. Ndi kumwe n'umutumirwa tugiye kubana mu kiganiro cy'umunsi, uri budufashe gusobanukirwa ku nsanganyamatsiko tugiye kuganiraho muri iki kiganiro. Ndi kumwe rero na Karikste Kanyamibwa, akaba ari umukozi wa Caritas Rwanda. Ubwo akaba agiye kudufasha kuganira ku nsanganyamatsiko irebana no konsa umwana. Umuntu ashobora kuvuga ngo konsa umwana, kuki twahisemo kubiganiraho uyu munsi? Nta kindi ni uko u Rwanda ruri kwifatanya n'isi muri uku kwezi kwahariwe ubukangurambaga ku konsa umwana neza. Ubwo rero tugiye kuganira kuri insanganyamatsiko aho tuza gusobanukirwa akamaro ko konsa umwana n'uburyo bwiza bwo konsa umwana, hanyuma kandi tukaza kureba igisabwa kugira ngo uruhare rwa buri wese kugira ngo wa mwana yonke neza cyangwa se wa mubyeyi abashe konsa umwana neza. Kariste, mbanje kubaha ikaze muri studio za Radio Mara Rwanda. Murakoze cyane. Hanyuma rero narimaze kubwira abakunzi ba Radio Mara Rwanda ko rimwe mugiye kudufasha gusobanukirwa kuri insanganyamatsiko tugiye kuganiraho irebana no konsa umwana. Narimaze kuvuga impamvu twahisemo iyi nsanganyamatsiko. Reka tunarebe rero, ese mu Rwanda haba gahunda yo konsa iri hejuru yabishimishije cyangwa se hari aho gukosora? Niki cyakorwa? Turaza kubireba, ariko tubanze turebe konsa mu Rwanda ubundi bihagaze gute. Urakoze Vestina. Nk'uko watangiye ubivuga, kanongere mbibwire, nitwa Karikste Kanyamibwa, ndi umukozi wa Caritas Rwanda. Nkaba naje hano kugira ngo nsangize abanyarwanda amakuru ku bijyanye no konsa umwana, ko konsa umwana bihagaze mu Rwanda, akamaro ko konsa umwana, uburyo ababyeyi babyitwaramo mu konsa umwana, ndetse n'uruhare rwa buri wese kugira ngo iyo migendekere igende neza. Natangira mbasangiza uko gahunda yo konsa umwana iteye mu Rwanda kugeza uyu munsi. Mu by'ukuri konsa umwana ni imwe mu ngamba cyangwa se mu bikorwa bigamije cyangwa se ibikorwa by'ibanze bigamije kurwanya imirire mibi ku mwana, cyane cyane umwana uri munsi y'imyaka 5 by'umwihariko uri munsi y'imyaka 2, kuko abana bonka akenshi babageze bonka kuva bakivuka kugeza ku myaka 2, niho urebye neza abana batangira gucuka. Ubushakashatsi buheruka kubijyanye n'ubuzima bwakozwe mu Rwanda mu mwaka w'2020 bwagaragaje ko ikibazo cy'igwingira ku bana duhagaze nabi. Igipimo kigaragaza ko mu mwaka w'2020 abana bagwingiye bari ku kigero cya 33%. Icyo kigero, icyo gipimo ntago gishimishije, kuko umuryango mpuzamahanga wita ku buzima OMS nibura uduha umurongo ngenderwaho cyangwa se ntarengwa ko byibuze tutagombye kurenga 20, twagombye kujya munsi ya 20%. Nibyo bipfa gufatika. Ubundi byakabaye 0, ariko biri munsi ya 20 biba bifite uruhengekero. Ni nayo mpamvu u Rwanda rufite n'ubundi tageti cyangwa se intumbero yuko twakagombye kujya munsi y'uwo murongo. Rero murumva ko igipimo kiri hejuru, kandi konsa ni ingamba ya mbere mu kurwanya iryo gwingira. Iyo turebye ubwo bushakashatsi bwerekana ko konsa umwana kuva akivuka kugeza ku mezi 6, turibuze kubigeraho ibyo byiciro byo konsa kuva kugeza ku mezi 6,
konsa umwana gusa nta kindi hawe nabwo byagiye bigabanuka niko kubushakashatsi bukorwa buri myaka 5 yego ubwakozwe muri 2015 bwerekanaga ko igipimo cyo konsa umwana kuri ayo mezi 6 kugeza ku mezi 6 nta kindi hawe cyari kiri kuri 87.3% ariko muri 2020 byaragabanutse byaragabanutse bigera kuri 89.9% umva ko byagabanutseho igipimo cya 6.3% bivuga ko rero ntago twitwaye neza bye ntago bitwaye neza buri hari impamvu zageze zizama ariko ntago bitwaye neza nabwo urumva ikigero cyaramanutse turi kuri 80 uyu munsi kugeza uyu munsi nicyo tukigenderaho 89.9% twagombye kuzamuka tukagera ni 90 na ubwo bushakashatsi bukomeza nanone bugaragaza ko umwana akivuka ubundi akagombye gushyirwa ku ibere nibura mu isaha ya mbere 30 ya mbere umwana akivuka akashyirwa ku ibere koko nabwo ndibuze kubigeraho mbabwira impamvu umwana agomba gushyirwa ku ibere ako kanya akivuka nibura mu isaha ya mbere ariko nabwo ababyeyi bashyira abana ku ako kanya ku ibere nabo si benshi cyane cyane nko mu mijyi mu mijyi cyangwa se n'ahandi hantu mu dusantere urabona mu Rwanda uko imiterere y'u Rwanda uko rumeze ubu imijyi yagiye iba myinshi tuvuze umujyi ntituvuga Kigali gusa n'ahandi imijyi yungirije ariko n'udusantere tugenda dutera imbere kubera ko abagore baba bari mu kazi cyane bahugira mu kazi cyane nabagiye kubyara kubera n'ubuno n'iterambere rigenda riza bagenda benshi bitwaje ibikoresho byo kugira gute byo gushyiramo amata byo gushyiramo amashereka ntago ari gushyiramo amashereka bitwaza za bibero bo bishyiramo ko wenda nta mashereka ari bubone akavuga ati reka mbe nitwaje kano nta wamenye ku buryo byari umwana gahita muhereza noneho umwana yatinda ku uva yashyize umwana ku ibere ntabona ntakurure agakurura ariko amashereka ntahitaza we yumva ko amashereka yabuze iyo rero nk'umukozi wo kwa muganga yatamwitayeho cyangwa atamukurikiranye vuba ashiduka yamuhaye amata ngo kuko bimeze ariyo mpamvu byagabanutse byaragabanutse ikindi nanone cyagaragaye nuko ababyeyi batonse inshuro ababyeyi mu mijyi cyangwa se ababyeyi bakora bafite akazi bahugiramo umunsi wose batonse inshuro zagenwe ubundi inshuro zagenwe zakagombye kuba nibura hagati y'umunani na 12 ku munsi inshuro umuntu zo konsa umwana yego ariko iyo urebye imiterere y'akazi muri iki gihe umubyeyi asiga umwana yonsa umwana akiva mu rugo akongera akamwonsa atashye atashye ni mugoroba ni benshi rero bafite iyo migendekere yo konsa imeze gutyo usanga rero mu cyaro aribo bitwararika nibura konsa za nshuro nyinshi kurusha abo mu mijyi kubera imiterere y'akazi bafite. Nuko bo baba bafite akanya ko konsa bo nuko nta kazi kenshi enda baba bafite cyangwa nuko buriya imiterere y'akazi bakora akazi bagatuma bari kumwe n'umuntu imiterere y'akazi ababyeyi bo mu cyaro bamwe bakorera mu rugo ariko nabakoreye kure akenshi bitwaza abana bajyana abana bakonyerezayo si bose ariko niho imibare iri hejuru yo kuba bakonsa inshuro nyinshi kurusha abo mu mijyi nuko imiterere imeze navuga byinshi ariko dukurikije n'akanya dufite muri rusange ishusho y'uko konsa bihagaze mu Rwanda nuko bimeze wenda nakomeza mvuga akamaro ko konsa yego reka tugere ku kamaro ko konsa ubwo hari kubirebana n'umwana mu kuba umwana yakonka hari akamaro hari cyo byamumarira hari n'umubyeyi hari wenda n'igihugu muri rusange reka duhere ku mwana ubundi kuba umwana yakonka kumwe twabibonye akaba yakonka we muri yasaha kivuka cyangwa agakomeza no konka y'amezi kugera kuri y'amezi 6 atavangi batamuvangiye n'ikindi kintu akaba yanageza no ku myaka 2 nanumvise merutse kubaza ari umuganga merutse kubaza arambwira ngo niyo yakomeza konka akajya no kwishura iyo nka ntacyo bitwaye akanagaruka kubera iki uwo mwana bimumariye iki mu byukuri urakoze cyane ubundi
konka umwa konsa umwana bimufitiye akamaro cyane umwana yakivuka nabivuze nkitangira akwiriye gushyirwa ku ibere ako kanya cyangwa se mu isaha ya mbere akivuka kubera iki buriya umuhondo iyo yonse umuhondo buriya muhondo wa mashereka akiza abari umuhondo abafashe ariko barimo intungamubiri nyinshi cyane no kuvuga ngo umwana agomba gushyirwa ku ibere kandi noneho kugira ngo uwo muhondo uze nuko n'umwana uba wagiye ku ibere uko umubyeyi amuha ibere umwana agenda kurura buke buke ntago uwo muhondo hituza ako kanya ariko uko akurura ugenduza ugenduza rero nabwira ababyeyi ko batago bagomba kwihangana kuko hari igihe bifata n'umwanya bigafata umwanya noneho ugasanga ababyeyi bamwe bafashe icyemezo cy'uko agahita afite ariko bifata umwanya umwana agenda akurura buhoro buhoro wa muhondo ukaza umuhondo rero urimo navuga ko urimo zantikoro cyangwa se ni nk'urukingo ni urukingo ku mwana kuko umwana ubuze umuhondo abuze ibintu byinshi abuze ibyibanze abuze wa rukingo rw'ibanze mu buzima bwe bivuga ngo rero umuhondo ubundi urazuka arawonka mu minsi nk'ibiri itatu abacyonka wa muhondo ni ngombwa ko rero mu buzima bw'umuntu umwana atagomba kubura ariya mashereka noneho rero mu mezi atandatu ya mbere ni ngombwa ko umwana yonka yonswa amezi atandatu ya mbere nta kindi avangiwe nti kubera iki kubera ko ariya mashereka mu gihe cy'amezi atandatu arimo intungamubiri zihagije ku mwana zihagije amashereka arimo intungamubiri zose ku mikurire y'umwana kugeza ku mezi atandatu kubera ko harimo proteyine harimo imyunyu ngugu harimo za vitamine harimo isukari byose akeneye muri cya kigero cy'amezi atandatu yego buze ko rero babyeyi barimo kunyumva nta mpungenge wakagombye kugira wenda ngo amashereka ni make ngo ntiyamuhaza kuko n'ubundi ikigero akeneye kirahagije muri ya mezi atandatu cyabasabwa ni ukumwonsa kenshi cyabasabwa ni ukumwonsa kenshi byibuze nka za nshuro navuze hagati y'umunani na cumi n'ebyiri ni ukuvuga ngo buri masaha abiri nibura akamwonsa kandi akamwonsa atari uko umwana yarize ubundi umwana niwe wishakira ibere kuko yari kumwe n'umubyeyi igihe cyo konka we yumva abishaka ntago ari umubyeyi rero ugomba kuvuga ngo muhaye igihe iki n'iki ngo mperuka kumwonsa vuba ngo nongera kumwonsa ngo mfite wenda ibimpugije ngo ndamwonsa nyuma y'igihe iki n'icyo ya wowe ishyiremo ko hagati y'amasaha umunani inshuro umunani n'inshuro cumi n'ebyiri umwana agomba konka ukwanga buri masaha abiri abiri nibura navuga ko muri cya kigero nanone ku mezi atandatu umwana yamashereka igifu cye kiyagogora neza amara akayagogora neza kandi noneho n'umubiri ukakira intungamubiri mu buryo bworoshye ni ngombwa rero ko kumwonsa muri amezi atandatu nta kindi avangiwe uretse nk'umuti gusa muganga yamwandikira mu gihe yagize ikibazo nta kindi bimwe ababyeyi bagira ngo mu ndanga umwana wageze akabazo aramuha utuzi dushyushye cyangwa se amukamurire utuntu tw'imiti ya kinyarwanda ibyatsi yakamuye cyangwa agasukari ibyo ntibyemewe kuko bishobora kumuteza ikibazo mu igogora rye cyangwa se akaba yagira ibibazo agacika udusebe mu mara mu gifu ntago ari byiza amashereka arahagije noneho nyuma akimara kugira amezi atandatu ni igihe bita ifashabere cyo kubona ifashabere ni ukuvuga ngo gufata ibiribwa bindi byunganira amashereka ibiribwa n'ibinyobwa nk'igikoma ubwo nabyo bisaba nyine kubitegura mu buryo bujyanye na ya mezi uko agenda agira amezi icyenda cumi n'abiri cumi n'umunani gutyo gutyo ariko konsa ntibihagarara kuko amashereka ku gihe cy'amezi atandatu kuzamura intungamubiri zigenda zigabanukamo ku buryo ziba zitakimuhagije muri cya kigero agezemo bisaba ko intungamubiri zuzuzwa n'ibiribwa
ari bufate ari buhabwa ari buhabwa yego ariko akomeza konswa kugeza nibura ku myaka ibiri bivuze ko ariko nkuko wabivuze na nyuma y'imyaka ibiri yakonka akanakomeza mu gihe umwana bishaka kandi nta wundi mwana wendo nafite wenda bahererekanyiza ububasha kuri rya bere ariko yakomeza konka hari nabo nka bakageza ku myaka 7 nkuko wabivuze nta kibazo ngiye nibaza kugeza kuri iyo myaka abagikuramo nubundi zantunga mubiri muri ya mashereka yonka muri icyo gihe abagikuramo zantunga mubiri nubundi yakuragamo mbere cyangwa hari intunga mubiri zigenda zigabanuka ariko zikirimo nka za proteine zigenda zigabanukamo isukari igenda igabanukamo ariko intunga mubiri ziba zirimo navuze ko byuzuzwa n'ibiribwa agenda bona nta ningaruka bishobora kumugira nta ngaruka rwose ntazo okay yego urakoze cyane aho twarebaga kamaro ko konka ku mwana hanyuma ku mubyeyi uyu mubyeyi ubwo ari naho tunareba cyane umubyeyi waba wonkeje yagize amahirwe yo konsa umwana we akamwonsa kwa kundi bikwiye we bizamumarira iki hari cyo bizamufasha mu mibereho ye nk'umubyeyi cyane biramufasha cyane kubera ko konsa bitera ibyishimo umubyeyi buryo umubyeyi wonsa abafitanye umubano mwiza n'umwana umubyeyi abafite ibyishimo afite akanyamuneza yewe n'umwana nawe arishima ariko nanone konsa ni uburyo bwo kuboneza urubyaro bwizewe nibura ku kigero cya 96% kwijana cyane cyane mu mezi 6 ya mbere kuriya umubyeyi wonkeje neza mu mezi 6 ya mbere navuze nta kindi avangira umwana ntashobora kujya mu mihango nibwo buryo rero bwiza bwo kuboneza urubyaro ikindi gushyira umwana ku ibere ako kanya kivuka bituma iya nyuma iza kubera ko konka k'umwana bituma nyababyeyi ifunguka biramworohereza yego ikindi konsa bigabanya ibyago byo kuva nyuma yo kubyara navuze gushyira umwana kwibere akivuka ikindi konsa bigabanya ibyago byo kurwara kanseri y'amabere kanseri y'urura ndetse n'iyagasabo gatanga gasabo gatanga k'ingore gatanga intanga gatanga intanga z'ingore ikindi konsa bituma amashereka yiyongera nkuko nabivuze kuko bivura wa umusemburo witwa prolactine utuma amashereka yiyongera bivuga ngo rero buriya uyu mwana y'umubyeyi ahumuje konsa umwana akagenda akaruka gasinzira muri ya periode asinzira y'amasaha 2 wa musemburo uburimo gukora ndi mashereka bari gukorwa ndi mashereka gutyo kuburyo umwana atabura amashereka yego aho ngaho rero mu byukuri akamaro ko konsa ntago ari umwana bigirira akamaro gusa ndetse n'umubyeyi we hari akamaro kenshi cyane ubu turi kugenda tubinyuramo mu ncamake ariko akamaro kanini cyane ku mwana no ku mubyeyi ntabwo ari aho honyine bigarukira ese akamaro ku miryango yo wa muryango ufite umubyeyi utonkeje umwana hari ingaruka byanze bikunze ahura nazo wa muryango uhura nazo akamaro ku muryango umuryango wo uwungukirahe cyangwa se ni iki biwumarira kuba umubyeyi yakonsa umwana neza uko bikwiye n'umwana akaba yakonka birumvikana umuryango ufite umwana wonse neza ufite n'umwana muzima ufite umwana ufite ubuzima bwiza ikindi bizamura iterambere n'umutungo w'urugo kuko umwana wonse neza amashereka navuga ko biroroshye kuyabona abaraho nta kiguzi sibyo uretse gusa kwifata kuba wagize ubuzima bwiza nk'umubyeyi ariko ubundi bikurinda bya bindi umutungo ari kuzakoresha ugura ya mata n'ibindi bari kuzakoresha bisimbura amashereka bivuga ngo bizamura iterambere ry'umugo kandi none uyu mwana yonse neza ntarwaragurika yego vuze ngo rero umwana ufite ubuzima bwiza ya mafaranga ari kuzamuvuza
ubwo nawe urakoresha ikindi kizamura urugo uzakoresha ikindi yego yego aho ngaho rero ubwo tubijyane no kugihugu muri rusange twari twatangiye tuvuga ikibazo kimirire mibi nigwingira ese ahakonsa byo hari cyo igihugu cyavuga ngo kuba umwana yonse neza umubyeyi yonkeje neza bifite akamaro igihugu cyane rwose igihugu nacyo gifite abana bonse neza bakazamuka bakura neza na n'ubukungu bw'igihugu n'iterambere ry'igihugu na n'ubukungu bw'igihugu kubera ko igihugu gifite abaturage bazima cyaba gifite n'ubukungu kandi noneho nakongeraho ko umutungo igihugu cyari cyagakoresheje mu kugura ya mata simbura amashereka cyangwa imiti yo kuvura abana barwaye batonse neza yazakura ibindi yazubaka amashuri cyakazubaka amavuriro cyangwa n'ibindi bikorwa remezo. Murakoze cyane nibutse abagifungura inyakiramajwi zabo ko turi mu kiganiro cy'ubuzima. Uyu munsi rero tukaba turi kuganira kuri gahunda yo konsa kuko uku kwezi kwahariwe ubukangurambaga ku konsa umwana neza. Caritas rero Kiliziya Gatolika rero binyujije muri Caritas nayo nk'umufatanyabikorwa wa leta birumvikana nabo bagira uruhare muri ibi bikorwa by'ubuzima. Ari nayo mpamvu turi kumwe na Caritas Kanyamibwa akaba ari umukozi wa Caritas Rwanda waje kudufasha gusobanukirwa neza kuri insanganyamatsiko kuko Caritas nyine nayo ifatanya na leta mu kugira uruhare gutuma babyeyi bonsa neza abana uko bikwiye. Reka rero tugaruke none tureba uburyo ndetse nibihe umwana akwiye konkamo cyangwa se umubyeyi akwiye konsa umwana twihutisha kugira ngo tugane no kuyindi ngingo. Bakoze cyane uburyo nibihe byo konsa umwana iby'ingenzi navuga ni ibingiyo. Umubyeyi wundi yagombye guha umwana ibere mu isaha ya mbere akimara kuvuka nkuko nabivuze ndabishimangira. Ikindi umubyeyi asabwa konsa umwana kugeza ku mezi atandatu ya mbere nta kindi amuha amuvangira. Nabisobanuye haba n'amazi habe n'amazi habe na ya miti cyangwa gasukari. Yego. Kuko haba ingaruka nyinshi. Kereka wa muti muganga ashobora kumwandikira nibyo nabivuze. Kindi kuva ku mezi atandatu umwana ahabwa ifasha bere ariko akomeza konka byibuze kugeza ku mezi 28. Umwana navuga ko yonka igihe abishakiye. Ntago ari wo mugenera umwana agomba konka igihe abishakiye. Bivuga ngo wowe umubyeyi ugomba kuba uri kumwe n'umwana wawe ubundi igihe cyose bishobotse. Umwana yonka nibura inshuro 8 kugeza kuri 12 ku munsi. Yego. Icyo nakongeraho nuko umwana agomba konka ibere rimwe akarihumuza akabona gufata irindi. Kubera ko iyo umwonkeje ibere rimwe ukageza hagati ukamuhirindi hari igihe ahaga atayamazemo. Noneho ugasanga bitumye amabere abyimba rimwe na rimwe akagira n'ibise cyangwa ibibyimba mu mabere. Ni ngombwa ko amuha ibere rimwe akarihumuza akamuhirindi. Kandi noneho umubyeyi agomba kwitwararika mu kumuha ibere akamenya ko agafata umwanya wo kwitonda kubera ko mu minota ya mbere cyangwa mu gihe cya mbere ubundi haza amazi. Haza amazi kuko umubyeyi aba yabanje kunywa amazi mbere yo konsa. Iyo umwonkeje vuba vuba rero wihuta ushobora kuzamo ingaruka z'uko yonka y'amazi gusa akajya ahora yonka amazi kugira ngo bizantunga mubiri ntibyoroshye. Yonsa amazi muhaye irindi yonsa amazi ukagira ngo agahaga amazi intunga mubiri zikaza nyuma zikazanye cyangwa se ntizinazi ntazimuye. Yego kuko ntago yonse ngo ahumuze. Ni byiza rero ko ahumuza ibere rimwe n'irindi akarifata ruko rya ndi yari humuje. Icyo ni kindi nakongeraho nuko mbere yo konsa umwana umubyeyi agomba gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune. Nabashishikariza ko ababyeyi bagomba kugira agatambaro gasukuye agahanagura kwibere rye akanyuza mu mazi ashyushye agahanagura kwibere rye kugira ngo murabizi aho tuba hose intoki ziriho umwanda navuze ko agomba kuzikaraba umwanda mwinshi buryo uri ku ntoki kandi ntubimenye. Noneho wiriwe wenda mu kazi amabere yajeho icyokere ugomba kuyahanagura noneho ukonsa umwana konka nta mwanda afite kuko yonse hariho za mikorobe byose byaba ari mpfabuza. Ikindi umubyeyi agomba guha umwanya uhagije igikorwa cyo konsa
agomba kuba atuje atekanye areba neza umwana kandi yicaye neza kuryo umwana akikira ibere koko konsa buriya ni bigomba guhabwa umwanya ni igikorwa cy'ingenzi ntago kigomba konsa umwana ntago bigomba gukorwa bibangikanye n'indi mirimo uri kuri telefone uri kuri telefone urimo urahata ibirayi urimo uratetse barakomanze ugiye gukingura hanze cyangwa uri gutongana ku ruhande bivuze ngo konsa bigomba guhabwa umwanya uhagije ubwo nanababwire ko wa mubyeyi uba uri konsa yarangiza kumva umwana aramurumye ntakabaze ikindi rwose ajya amenya ko uwo mwana ntabwo yamwitayeho ngo amuhe ibere neza amwitayeho niyo mpamvu amukebura akamuruma kugira ngo amurebe amuhe ibere amwitayeho yego buriya kira ni ikimenyetso cyo kumukebura nko kumubwira ati wenda ntashobora kuvuga umwana nyine nko kumubwira ati ntunyitayeho aba yarakaye kubera ko umubyeyi atamwitayeho urakoze cyane hanyuma Karisite mbere yuko tugera ku musozo aha hari ibyo abantu muri rusange basabwa kugira ngo wa mwana yonke neza na wa mubyeyi yonse neza uko bikwiye biri mu nzego zitandukanye hari icyo umuryango usabwa muri rusange ndetse hari n'abafatanyabikorwa ba leta na Caritas Kiliziya Gatolika ibinyuje muri Caritas birumvikana na byo nabo muba musabwa tugiye kubigarukaho hanyuma uze kwitsa cyane ku mubyeyi w'umugabo kuko bagiye batungwa gatoki muri uku kwezi turi muri ubukangurambaga batunzwe gatoki cyane ko bigira abantu ibindeba bakumva ko batagira uruhare kugira ngo konsa umwana kumubyeyi bigende neza reka tubyihutishe yego cyane urakoze aho ngaho nagira ngo nubundi twatega amatwi cyane konsa umwana ntago bireba umubyeyi nyina gusa ntago byakorwa nkuko tubyifuza hagomba kubaho kumworohereza cyangwa se kumufasha nahera kuri leta nayisaba ko yashyiraho cyane ingamba cyangwa se amabwiriza no gushishikariza ibigo bya leta abikorera ku giti cyabo gushyiraho icyumba cyo konkerezamo umwana mu gihe cy'akazi kuburiya ko ababyeyi benshi babura uburyo bwo konsa umwana akabura nuko yamuzana kubira imiterere y'akazi kwimeze ese ndamuzana aho nicaye ku ntebe y'akazi nge ndamushyira hehe hanyuma se wa wundi umurera we arabari hehe yego hari nk'ibigo bimwe na bimwe bikeya byagiye byiyorganiza cyangwa se byisuganya bigashaka icyumba usanga ababyeyi wenda ni nka batatu bane bari aho ngaho bakorera noneho icyumba kikaba kirimo ibyangombwa bihagije bagashaka n'umuntu bitaho mu gihe umubyeyi ari mu kazi ariko akajya nyaruka konsa umwana ibyo biroroshye icyumba bagashyiramo udukoresho dukeya noneho naho umwana aryama noneho umubyeyi akanyaruka konsa umwana ibyo rero twashikariza ko leta yashyiraho izo ngamba amabwiriza noneho bikaba bigasakara mu bigo byinshi nasaba kandi n'abafatanyabikorwa na Caritas turimo ko dukomeza kongera ubukangurambaga tugatanga inyigisho ku miryango tugakora n'abakorerabushake mu buzima ku buryo inyigisho zisakara cyane zizamura imyumvire yo kugira gute yo konsa neza mu buryo bunoze kuko buriya konsa ntago tubizi twese mu buryo buhagije iyo myumvire tugomba kuyizamura dufatanyije na leta ikindi nasaba umuryango nk'uko wabigarutseho mbere ababyeyi b'abagabo benshi ntago dusobanukiwe cyangwa se twishyiramo ko bitatureba konsa konsa umwana bitatureba nyamara nabivuze ko umubyeyi iyo arimo konsa adakwiye kubangikanya imirimo n'igikorwa cyo konsa umubyeyi mu gihe arimo konsa wowe mugabo agira ngo abagabo batwumva babyumve nta nubwo bigoye wowe mugabo imirimo umugore yari kuba arimo gukora guteka koresha umwana devoir cyangwa homework cyangwa se umukore yavanye ku ishuri twaturimo tundi bimufashe umugore umubyeyi yonse umwana atekanye yewe niba ngombwa wamwicara iruhande umuganirize umwana umusekeshe ni byiza ko urwo rukundo ruri hagati ya nyina n'umwana nawe rurakenewe hagati y'umubyeyi w'umugabo n'umwana ariko nanone biha morali cyangwa se bifasha
umubyeyi mukuzana aya mashereka cyane umubyeyi rutekanye umutekano tuvuga mu rugo ni nuwo nguwo ntagara kuvuga ngo afite amafaranga gusa ahagije kuba yagura ibiribwa cyangwa se yo kumfasha mu rugo umutekano ni nuwo nguwo amahoro mu rugo kandi wowe mugabo niwe musemburo cyane wo kuyatanga ndagira ngo rero twese nk'abagabo natwe tubigira intego koko aho urugo rurimo umugabo ufite iyo migenzereze umwana yonka neza kandi urukundo rurazamuka kurushaho inzobere mu buzima nanumvise bavuga ko nta mubyeyi ubura amashere ku bundi buriye ngo nibyo umubyeyi aba yishyizemo ariko mu byukuri nta mubyeyi ubura amashereka ahubwo niwe udaha umwanya udatanga akanya kugira ngo amashereka aboneke wenda ashobora kuba ari umubyeyi w'umumama cyangwa se umugabo kugira ngo amashereka abure nabo babigira mu ruhare ko nta mubyeyi utagira amashereka ubundi ntawagombye kubura amashereka mu gihe nta burwayi afite butuma wenda ya misemburo idashobora gukorwa ariko akenshi bituruka kudaha umwanya nkuko twabitangiye tubivuga kudaha umwanya kudashyira umwanya mu konsa ariko nanone kuba datekanye wenda afite inzitizi ari ku nkeke haba mu kazi haba mu rugo ari ku nkeke icyo gihe kubura kw'amashereka rwose biroroshye kubura yego urakoze cyane hanyuma dusatira musozo w'iki kiganiro kugira ngo abakunzi ba Radio Rwanda bitegure kwinjira mu yindi gahunda hari ikintu umuntu ashobora kuba yabwira batuteze amatwi mu minota nk'umwe kubirebana na gahunda yo konsa n'ubutumwa ku bateze amatwi iki kiganiro yego wenda nabivuga mu magambo nk'abiri yego nashimangira cyane ko umugabo akwiye kugira uruhare mu konsa k'umugore we kubera ko mu muryango utekanye umuryango umugabo ashyigikiye umugore konsa byakorwa neza ariko konsa bikwiye gushyigikirwa no gutezwa imbere na buri wese nkuko nabivuze inzego za leta abikorera ndetse navuga n'abanyamadini bikajya bivugwa mu nsengero bikavugwaho koko umuryango cyangwa se abantu bazima bituruka kuba barashyigikiwe cyangwa se baronse neza utonse neza n'ubu ntuzamuka neza ntukura neza ikindi nako navuga nuko konsa twabigira umuco tukabiganira hose ariko navuga ko muri uku kwezi turimo ubukangurambaga bwakomeza bukwiye gukomeza bukagera hasi mu cyaro ubutumwa bugatangwa cyane kuko imyumvire kugeza uyu munsi ntabwo navuga ko iri hejuru nkuko tubyifuza yego urakoze cyane ukiri ku bukangurambaga kuri uyu mwaka dufite insanganyamatsiko igira iti umwana wonse neza ishema ryanjye ubwo rero ubwo bukangurambaga buzakomeza muri uku kwezi kose kwa munani hirya no hino bashishikarizwa konsa umwana neza hanyuma kandi banamuha n'akanya uwo mubyeyi kugira ngo abone uko yita kuri wa mwana babifashijwemo n'abafatanyabikorwa batandukanye by'umwihariko abajyanama b'ubuzima barahari hafi yanyu kugira ngo babafashe muri icyo gikorwa kugira ngo umubyeyi asobanukirwe n'akamaro ko konsa haba kuri we ndetse no ku mwana we n'igihugu muri rusange ataretse n'umuryango we reka mbashimire mwebwe mwese twabanye muri iki kiganiro cy'ubuzima by'umwihariko ndashimira Calixte Kanyamibwa wakoze cyane kuza kudufasha muri iki kiganiro kaba uri umukozi wa Caritas Rwanda wakoze nawe kuba wantumiye ndashimira n'abaduteze amatwi bose mwese rero turabashimiye mukomeze munogerwe n'ibiganiro bitandukanye bya Radio Rwanda mbibutsa ko muri gihe waba ufite ikibazo cyangwa se igitekerezo ndetse n'icyo ushaka gusobanuza kuri insanganyamatsiko twaganiriyeho wakoreza ubutumwa kuri WhatsApp cyangwa se ubutumwa bugufi kuri nimero za Radio Rwanda musanzwe mukoresha na Vestine Mukaryi Mugabe amahoro y'Imana kuri mwese urifuza kumenya uko indwara zitandukanye zandura n'uko wazirinda ushaka kumva inama z'inzobere mu byo kwita ku buzima bwawe kurikira ikiganiro cy'ubuzima kuri Radio Rwanda ni buri wa kane isaha 4:30 z'amanywa mukongera kugikurikira kandi isaha 7 z'ijoro